niabanganyimana joseph wahawe imbabazi na perezida paul kagame muri dosiye imwe na paul sesa bagenana kariste sankara bahoze mu mutwe we mersede yatorotse mu kigo kinyuzwamo abahoze ari abasirikare cya mutobo mu karere ka musanze nabanganya imana yari mu bantu makumyabiri bahamijwe ibyaha by'iterabwoba no kurema umutwe w'ingabo utemewe nyuma yo gufatirwa mu mitwe yitwaje intwaro igamijwe guhungabanya umutekano w'u rwanda yakuwe muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo amakuru avuga ko ubwo ni imana yari arimo kugororerwa imutobo aribwo yatorotse yahavuye tariki ya cumi na rimwe gicurasi bibiri na makumyabiri na gatatu ibikorwa byamujyanye imutobo bitarangiye ubwo yageraga imutobo yavugaga ko atari umunyarwanda ahubwo we ari umunyekongo gusa imyirondoro ye igaragaza ko avuka ikaronji kuribarinda ndetse nyira na nyirakamana esperance mu mwaka w 9 mu rubanza rwe nabanganyimana joseph witaga gakombe kalume matata yahamijwe ko yagize uruhare mu gushaka ubwato n'icyambu mu gace ka karehe cyagombaga kwifashishwa mu kwambutsa abarwanyi ba emersede bagana mu rwanda uyu mugabo kandi wavuze ko yari umushoferi w'amakamyo mu mujyi wa, wa bukavu yabiyakanye avuga ko hari aho yafashije abantu kugura ubwato ndetse agasinya ku masezerano y'ubugure ariko ko atazi icyo ubwato bwakoreshejwe nyuma mu rubanza hamijwe ibyaha by'iterabwoba no kurema umutwe w'ingabo utemewe akatirwa gufungwa imyaka itatu nawe nganyamwana kandi ari mu bantu makumyabiri bahaye imbabazi na perezida bagombaga gusoza amahugurwa mu kigo cya mutobo kuri uyu wa kane tariki makumyabiri n'iakana bibiri na makumyabiri na gatatu minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu musabibuimana jean claude yaneze ni imana amugeranya ni umwampfu mu ngano ati murabizi ko bavuga ko nta byerangode muri iki kigo hari umwe muri umwe wabaye nka rwawr mwampfu mu ngano yahawe imbabazi ageze hano aratoroka aragenda turizera ko nta n'umwe muri mwe wakongera cyangwa se wakora ikosa nk'iryo kuko byakuraho imbabazi yahawe Minisitiri musabye imana yavuze ko kandi kuba barahawe imbabazi bitabahanaguraho ibyaha bahamijwe n'inkiko aturetse n'ibyo ntabwo numva ntabwo nekereza ukuntu umuntu muzima yakwitesha ibyiza dufite aha agafata umwanya cyangwa se icyemezo cyo gusubira mu mashyamba y'aho mwaturutse dukurikije uko mwatubwiye mwahabaga ubwo yafungurwaga kandi baha hamwe na bagenzi be muri bibiri na makumyabiri na gatatu ni abangiyimana yari ategetswe kwitaba umushinjacyaha ku rwego rw'ibanze rw'aho atuye aho ubushinjacyaha bukorera inshuro imwe mu kwezi ku munsi wagenwe n'umushinjacyaha ku rwego rw'ibanze no gusa minisitiri ufite ubutabera mu nshingano z’uruhushya igihe cyose ashatse kujya mu mahanga uwo wahawe imbabazi kandi agomba kubahiriza birangirana n'igihe cy'igifungo cyari gisigaye wahaye imbabazi y'aba biteganywa ko kandi imbabazi za perezida zishobora kwamburwa wazihawe iyakati we kubera ikindi cyaha mu rubanza rwabaye dakuka cyangwa atubarije kimwe mu byategetswe wambuwe imbabazi afungwa kandi gice cy'igihano cy'igifungo yari asigaje igihe yahabwaga imbabazi kurangiza icyo gihano cy'igifungo bitangira kubarwa kuva ku munsi wambuwe imbabazi yazamburiweho icyakora mu kubara icyo gihe cy'igifungo ntihitabwa ku gihe wakatiwe yihungishije ubwe igihano